nkanjye waturutse wize mu kigo kiri prive, akenshi twize ku mateka y'ibindi bihugu, y'izindi jenoside zo mu bindi bihugu, harimo yakorewe abayahudi, tukiga ku mateka y'ibindi bihugu, ariko kubera ko turi muri sisiteme yo hanze ntabwo twabashaga kwiga kuri jenoside yakorewe abatutsi yo mu gihugu cyacu, kandi by'ukuri niyo yari dufiteho akamaro kurusha ibyo bindi. Icya mbere tugomba gukunda igihugu cyacu kandi n'amateka yacu yakiranze nayo tukayakunda. Tugufite hano nk'umuyobozi w'urubyiruko rwa Foursquare City Right, ndagira nkubaze ese kuki mwahisemo kuba mwazana urubyiruko akaba ari rwo ruza gusura urwibutso, urubyiruko gusa kandi dufitemo n'abandi bantu bakuze, abapapa, abamama, kuki mwahisemo urubyiruko? Icya mbere nuko twebwe ubwacu turi urubyiruko, nk'urubyiruko twasanze ari ngombwa ko twaza tukiga amateka yaranze igihugu cyacu. Benshi muri abangaba bavutse mu gihe jenoside yabaga, abandi bavutse nyuma ya jenoside baracyari bato, ntabwo bazi amateka, babyumva ku maradiyo, babisoma mu binyamakuru, ariko kwigerera ahantu tukabona ibyabaye tukabyirebera twasanze ari ngombwa cyane. Niyo mpamvu twahisemo ko urubyiruko rwaza ku myaka yabo bakaza bakiga amateka yaranze igihugu cyabo, ndetse uretse n'ibyo kandi harimo no kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange muri ibihe byo kwibuka, muri iminsi ijana yo kwibuka, kugira ngo twibuke abacu abatutsi bazize jenoside muri 1994. So niyo mpamvu rero twahisemo urubyiruko rwa Foursquare kuza kuri uru rwibutso rwa Kigali kugira ngo twige amateka y'igihugu cyacu, ndetse tuyamenye, tuyasobanukirwe, ndetse tuyigishe n'abandi. Turi urubyiruko, ariko ku rundi ruhande nanone urubyiruko runakijijwe. Ntekereza ko icyo kintu ari ikintu cyiza ku bana b'abajene, ku bakobwa bakiri batoya. Nanone ndibaza ese nk'itorero rifite urubyiruko rukijijwe, mwebwe mushombye urwo rubyiruko, twabita nk'ababyeyi babo, ni nk'iki kintu mutekereza kuko cy'ingenzi cyane urubyiruko rwakabaye rwigira ku mateka ya jenoside, cyangwa se rwakabaye rwigira ku bintu byabaye mu gihugu, amateka yaranze igihugu mabi mu 1994? Ibyo urubyiruko twakwigiramo ni byinshi cyane, kubera ko urubyiruko n'imbaraga z'igihugu nk'uko tubizi. Urubyiruko rufite imbaraga, ikintu urubyiruko rugiyemo rukijyamo n'imbaraga zose. Unarebye mu bakoze jenoside usanga harimo urubyiruko. Niyo mpamvu rero iyo urubyiruko rwize amateka, iyo urubyiruko rumenye ingaruka mbi z'ivangura, z'inzangano, bituma igihugu kigira urubyiruko ruzi neza icyerekezo, ruzi neza ko ikibi bagomba kukigendera kure, cyane cyane nk'uko bivuze turi abakristo. Abakristo ntabwo ijambo ry'Imana twiga ritwemerera kuvangura abantu, ntabwo ritwemerera kwangana. Twebwe ijambo ry'Imana ritwigisha urukundo, ritwigisha ko twese turemye mu ishusho y'Imana, nta muhutu, nta mututsi, nta mutwa, twese turi umwe, turemwe mu ishusho y'Imana. So niyo mpamvu rero urubyiruko rwacu rw'abakristo rugomba kuba intangarugero mu kwigisha n'abandi batari abakristo ko tugomba kuba umwe, tugomba kuba abantu bemera Imana, bemera amahame ya Bibiliya, tukayagenderamo kuko ntatwemerera kwangana. Iyo aza kuba abanyarwanda bari bazi Imana, bari bayizi yego, ariko iyo baza kuba barasobanukiwe neza icyo ijambo ry'Imana ritegeka, ntabwo abakristo bari kuba baragiye muri jenoside, ntabwo bari kuba baragiye kwica. Ariko kubera ko kenshi usanga urubyiruko mu matorero ntibasobanukiwe, ntibumva neza ijambo ry'Imana ribasaba, usanga rimwe na rimwe bisanze mu byo ijambo ry'Imana ribabuza. Niyo mpamvu rero twebwe dushyira imbaraga uyu munsi mu kwigisha urubyiruko kugira ngo rumenye neza ko ari rwo mbaraga z'igihugu. Iyo izo mbaraga zikoreshwe nabi zisenya igihugu, ariko iyo zikoreshe neza zubaka igihugu. Izo mbaraga rero z'urubyiruko dushaka ko ziba izo kubaka igihugu. By'umwihariko abakristo twe turi intangarugero, tugomba kwereka amahanga, tugomba kwereka abadakijwe ko twebwe aritwe dufata iya mbere mu guhuza abantu, mu rukundo, mu guhuza imbaraga. Byose rero tugomba kuba intangarugero muri byose, abandi bakareba bakavuga ngo natwe turifuza kumera nk'abariya. So niyo mpamvu rero twe nk'urubyiruko rw'abakristo tugomba gufata iya mbere mu
kunga abanyarwanda mu gushyira hamwe. Twebwe uko tungana hano ntabwo tuzi aba bose waje wabonye urubyiruko abarenga 150, ntituzi ngo uyu ava mu buhe bwoko, mu byahoze ari ubwoko tutagifite mu Rwanda, ahubwo twebwe icyo tureba twese turi abakristo, turakorera Imana, turi umwe, aho uvuka ntacyo bitubwiye, ahubwo ikinyenzi ni uko wamenya Imana, ukorera Imana. Ibyo rero nibyo dushyize imbere kurusha kumenya ngo uyu nguyu ninde, widutandukanijwe n'iki. Bidutandukanye ntabwo tubyitayeho, ahubwo turita kubiduhuza nk'abakozi b'Imana. Ni iki kintu mwasaba leta y'u Rwanda wenda mu according ku byo mwabonye aho mu byumba mwagiye mucamo, ku byo mwasuye, ni iki kintu mwasaba leta y'u Rwanda wenda ko ishobora kuba yakongeramo cyangwa se ishobora kuba yavugurura mu bijyanye n'inzibutso no gusura inzibutso? Ntekereza ko izi nzibutso zikoze mu buryo bwiza cyane, ukurikije uko rwubatse guhera ku mateka mbere y'ubukoroni, mu gihe cy'ubukoroni n'ibyakurikiyeho, ivangura kugeza jenoside ibaye, bikoze neza rwose. Ni ukukomeza kubyitaho, kandi akaba gukangurira cyane urubyiruko, njye nirwo mvugira kuko nirwo turimo, kuza hano bakiga aya mateka, kuko ndahamye neza ko kenshi usanga abantu bakuru aribo baza nibo basura uru rwibutso, ariko ugasanga urubyiruko benshi muri aba dufite hano nibwo bwa mbere bageze aha ngaha, kandi batuye muri Kigali, ntabwo batuye kure, ariko nta mbaraga zirimo mu kugira ngo abantu baze biga amateka ari muri uru rwibutso. Njye rero icyo nasaba aha ngaha, igikorwa remezo birahari, inzibutso zarubatswe kugira ngo zigishe amateka. Ubu ngubu icyakorwa cyane ni ukugira ngo hakangurirwe abantu kugira ngo baze biga amateka. Urubyiruko ruri mu nsengero, b'abakristo n'abatari abakristo, baze biga amateka, kuko iyo utize amateka biroroshye cyane kuba wagwa mu mutego abakubanjirije baguyemo. Ariko iyo urubyiruko ruje rukiga, rumenya ko hari ingaruka mbi, kuko muri uru rwibutso niba warebye neza hari igice kivuga ingaruka za jenoside, haba ku wakoze jenoside, haba ku wacitse ku icumu, hari ingaruka mbi cyane ku buryo nta wakwifuza kongera kubona jenoside. Niyo mpamvu rero urubyiruko rwose rugomba kuza rukiga amateka, rukamenya amateka arimo hano, ahasigaye tukirinda ikibi gishobora kongera kudukururira mu mateka nk'aya ngaya, ntazongere kubaho, haba mu Rwanda haba n'ahandi hose ku isi. Ndatekereza wenda atari ubwa mbere wowe uje hano ku rwibutso, ese nk'ubu ngubu nk'iyi nshuro hagarutse, ni nk'iriya somo waba ubonye, cyangwa se wenda ikindi kintu gishya waba wongeye kubona nanone gitandukanye n'icyo waba warabonye umunsi cyangwa se ikindi gihe uhaheruka? Murakoze cyane. Nk'uko bivuze ntabwo ari ubwa mbere nje hano, ariko uko umunsi ugenda cyangwa uko iminsi igenda yicuma ugenda umenya byinshi byaranze amateka y'igihugu cyacu. Ubushize niba naramenye kimwe, n'uyu munsi namenye ikindi, rero birushaho kumfasha kumenya uko nakomeza kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, kuko abenshi muri twe, urugero nanjye navutse nyuma ya jenoside, ariko uko iminsi igenda yicuma cyangwa uko nkomeza gusura urwibutso bituma menya amateka kurushaho. Uratubwiye wavutse nyuma ya jenoside, ese nkawe iyo winjiye mu rwibutso nk'umuntu wavutse nyuma ya jenoside, ubasha gusobanukirwa ibimenyetso bimwe na bimwe ugenda ubonamo, amafoto ugenda ubona, ubasha gusobanukirwa ibyo ari byo? Yego, kuko ibyinshi biba byanditseho bigaragara, babisobanuye, rero ngenda mbisoma n'abandi bakadusobanurira kugira ngo mbimenye byimbitse. Nkawe nk'urubyiruko mw'imyaka mike muri generasiyo wenda tuvuga itari yo mu gihe cya jenoside mu 1994 igihe jenoside yabaga, ni nk'iriya somo waho urubyiruko rugenzi rwawe ruri muri iki gihe ku byerekeranye n'amateka ya jenoside, ndetse n'uko bashobora kumenya nyine nabo amateka y'uko jenoside yabarakoze? Ubu ngubu bakoze igikorwa cyiza cyo kuza kumenya amateka yaranze igihugu cyacu, amabi. Icyo nashishikariza urubyiruko, cyane cyane abavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi 1994, ni uko ubu tutakiri mu ntambara y'amasasu, turi mu ntambara ya social media. Ubu ngubu ntekereza ko buri muntu wese afite urubuga abarizwamo, cyangwa afite urugero TikTok, WhatsApp, Instagram n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Ntekereza ko buri rubyiruko yagakwiye kuba afite uruhare bwo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ikomeza kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, ariwo musada wa mbere umuntu yagakwiye kuba akora nk'umuntu wavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Mfite imyaka 18. Imyaka 18 yawe ugeze ku rwibutso rwa jenoside rwa Kigali, ni irihe somo ukuye mu rwibutso? Ese niki cyakwensiparinze kuba waza gusura urwibutso ku myaka yawe 18? Ni ubwa mbere nari mpageze,
byamfashije cyane kuko nabashije kumenya amateka igihugu cya buriya jenoside kubera nkanjye waturutse wize mu kigo kiri purive akenshi twize ku mateka y'ibindi bihugu y'izindi jenoside zo mu bindi bihugu harimo yakorewe abayahudi tukiga ku mateka y'ibindi bihugu ariko kubera ko turi muri sisiteme yo hanze ntabwo twabashaga kwiga kuri jenoside yakorewe abatutsi yo mu gihugu cyacu kandi by'ukuri niyo yari dufiteho akamaro kurusha ibyo bindi rero kuba itorero ryaduhaye shanse yo kuza hano kugira ngo dusure kugira tuhamenye kugira tumenye ibyabaye kugira tugire icyo dukora nk'abakirisitu kugira tube city light kuko hano nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze urumuri rutazima yasetinze urumuri rutazima kandi nkatwe itorero city light urumuri rw'umujyi twaje kugira ngo tubabere urumuri ntituzaruzimye kandi tuzakomeze dusigasire ibyo abazize ino jenoside baharaniraga kandi turi hano kugira tubereke urukundo. Nkawe Samu umwana w'imyaka 18 birumvikana ko jenoside yabaye utarabaho ni igihe kirekire ndetse wavutse nyuma yayo cyane, ni nk'iriye somo ukuyemo nyuma yo gusura urwibutso, kuzenguruka mu rwibutso ukagenda ureba amafoto y'ibyabaye, ibi bintu byagiye biba byinshi bitandukanye, ni iriye somo ukuyemo wasangiza urubyiruko ruri muri generasiyo yawe muri mu myaka imwe? Isomo nakuyemo cyane natahanye sinzi uburyo narivuga mu kinyarwanda ariko reka rivuge mu cyongereza, ni justice is always served. Iriya jenoside yari ifite ubushobozi bwo kuba igasibika abatutsi bagapfa, ibintu bigashirira aho ngaho nyine. Turashima Imana ko ubutabera bwabaye, hagenda haboneka byinshi by'ubutabera ku bantu benshi, hagenda mbese ubona ko Imana nayo ntago yabirekeye aho ngaho. Imana ntiyaretse ko inzirakarengane zipfa aho ngaho gusa, ahubwo amahoro yarabonetse, ubu twese turi Abanyarwanda, so ubutabera bwarabonetse. Niryo somo rya mbere nkuyemo cyane. Hello. Hi. Bakwita? Mbabazi Jennifer. We bakwita? Umuhoza Olive. Umuhoza Olive na Mbabazi Jennifer. Jennifer, ni ubwa mbere ugeze ku rwibutso? Yego, ni ubwa mbere. Ubu nawe ni ubwa mbere? Ntabwo ari ubwa mbere. Okay, ndashaka kubabaza ikibazo kimwe. Nyuma yo kuzenguruka urwibutso mugasura mukareba mwe imbere mukabona amafoto, inkuru zigiye zanditse z'amateka yaranze jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu, ese mwebwe mubonye ari nk'iki nk'urubyiruko rwa none dukwiye gukora kugira ngo jenoside yabaye ntizongere kuba yabaho ukundi? Murakoze cyane. Urwibutso twazenguritsemo twabonye ibintu byinshi bitandukanye bikomeza kutwigisha amateka yaranze igihugu cyacu. Icyo bitwigisha nk'urubyiruko ni ukomeza kurwanya ingengabitekerezo ndetse no kurwanya abakana jenoside kitabaye, cyane ko hari n'ibimenyetso bihari. Twabonye aho iyo mibiri ishyinguye mu cyubahiro ndetse n'imibiri yabo n'abana batoya n'ibindi byinshi bitandukanye. Icyo nashishikariza urubyiruko ni ukomeza gusura inzibutso nyinshi zitandukanye kugira ngo turusheho kumenya amateka. Murakoze. We nyuma yo gusura urwibutso, ese ni nk'iriye somo wahereza urubyiruko, ni mbega nawe wihereza kugira ngo wenda urubyiruko rutaragira izo chance zo kugera ku nzibutso wenda ngo bamenye ngo imibiri y'abazize jenoside yakorewe abatutsi ishyinguye mu cyubahiro aha ngaha, babone nk'ibyo wabonye, ni iriye somo wabahereza kugira ngo nabo bumve ko bafite uwo muhate wo kugira ngo bamenye amateka y'igihugu cyabo? Icya mbere tugomba gukunda igihugu cyacu kandi n'amateka yacu yakiranze nayo tukayakunda, kuko iyo ukunze ikintu uharanira no kuba umwe muri bo. Duharanira ibyiza kandi natwe n'abantu bahakana rwose ntabwo ari byiza, ahubwo twebwe duharanire gukunda igihugu, kuko nyine biba bibabaje kandi na ba bantu bakoze jenoside baharanire nyine kuba inyangamugayo, bavuge n'ahantu wenda n'imibiri imwe n'imwe yakinguwe, kuko biba bibabaje guhakana jenoside kandi yarabaye, kubona nyine nta babyeyi ufite abo muvukana kandi bose baragiye kandi n'ababishe bahari ntibari gutanga amakuru. Nyine dukunda igihugu, kuko iyo wakunze igihugu
uharanira no gukunda n'abakirimo. Murakoze. murakoze cyane murakoze nawe nawe urakoze Namwe murakoze.